ndabasuhuje mwese mukomeze mugire amahoro y'Imana kandi mukomeze mwige guteka kandi muryoshye ibyo mwatetse ndetse munaryoherwe. Uyu munsi rero ikinzanye ni ugusubiza abantu bajyaga bahangayika bavuga bati ngiye buri gitondo icyayi cyanjye igikoma cyangwa se inshyushyu nyifatisha umukate nyifatisha irindazi ariko mba numva nshaka guhinduranyamo nkawufatisha ikindi kintu. Ikindi kintu ni igisubizo muzaniye uyu munsi ugiye kurebera hamwe uburyo wategura bajiya cyangwa se ibidiya by'ibirayi. Ibirayi benshi bakunda kuba bifite mu rugo, nyamara burya ushobora kubiteguramo akantu keza wafatisha icyayi, umukati, igikoma, inshyushyu byinshi cyane, ndetse n'abashyitsi baba bagusuye ari benshi kuba babitegura ku meza, bategura rwose icyo kidiya kimeze neza cy'ibirayi. Nitweza bera dusenge Imana ngo ayikaze mu kiganiro cyo guteka kuri Hofti 250 TV yacu yizewe. Reka mwibutse gukanda subscribe, wabikoze kandi nawe ndagushimira cyane by'umwihariko. Ubundi zitangirane, dufite ibikoresho ahangaha tuza kwifashisha kugira ngo dutegure ibirayi, n'ubundi ikibanze ni ibirayi. Ibirayi biratogosheje birahiye kandi yabikasemo duto duto kugira ngo tubashe kubinomba cyangwa kubiponda. Dufite ifarini nk'uko mubibona, turakoresha ifarini nkeya kuko ibirayi nibyo funguro ry'ibanze kuri uyu munsi. Dufite igitunguru cy'umutuku kiri buze kubiryoshya kibihumuze neza, kandi igitunguru ni ingirakamaro, nzababwira akamaro kayo byisumbuyeho. Dufite poivron nayo twakase duto duto, hanyuma dufite seleri twazikasemo duto duto, hanyuma twarabye karoti niba uze gutangamo ikureri cyangwa se ibara ryiza, karoti ndetse na tungurusumu. Dufite amagi nk'uko muyabona ku iplato abiri, dufite ndetse na baking powder cyangwa se chapa mandazi. Tugiye gukora ibidiya byacu, ibidiya by'ibiraha by'ibirayi. Narabwiye ngo ubundi iyo bitangiye kuryoha nanjye mpita ryoherwa mukabyumva, kandi iyo umuntu yaryohewe se ntavugishwa. Twatangiye. Icyo duponderamo twamaze kugisukura neza, fata bya birayi ubanze ubiponde cyangwa se ubanze ubinombe, bibe inombe kabisa. Ponde fresh fresh nk'uko nyambabwira, binoge bibe inombe. Igihe kiri imbere nzanabereka uburyo bategura inombe y'ibirayi cyangwa se pire y'ibirayi, nayo iryohera benshi kandi mu buryo bwiza. Ikirayi ishobora kuba utagikunda kubera kiba kimeze gutya, utagikunda mu filiti cyangwa gitogosheje, ariko wakirya gutya wagikoze mu kidiya kikakuryohera cyane. Mwayibonye se ukuntu umuntu ashobora kurya ibishyimbo akabiryamo isupu kandi akaryoherwa n'ugataha urasanga akunda ibishyimbo. Niko tugiye gukorayo n'iki kirayi cyacu. Voila, urabona ko ikirayi cyacu kivuyemo igipondo cyiza. Hanyuma iyo umaze kumera gutya ushyiramo ya farini, nkwereka uburyo ari ifunguro riba ryuzuye. Farini umaze kuyishyiramo, yego, kongere tuvangeho gatoya yinjire muri ya nombe cyangwa se muri cya gipondo cy'ibirayi. Aho tugeze rero tugiye kongeramo ya baking powder cyangwa se chapa mandazi, turashyiramo ikiyiko. Mbibutse ko baking powder itandukanye na baking soda, ntimukabyitiranye. Baking soda ni ya bicarbonate, nigeze kubigisha ni wa munyu. Usubire inyuma urebe akamaro kawo n'ahantu ukoresha, mutazajya mubivanga ugasanga muri ibiryo birimo icyunyu cyinshi. Turavanze, hanyuma tugiye gushyiramo ya magi abiri. Hanyuma tunashyiramo bya birungo birimo igitunguru, puwavuro. Rero ukuntu rwose iki kidiya kiba cyuzuyemo intungamubiri zose, seleri, karoti ndetse na tungurusumu, byose tubishyizemo, ducishemo ka kamamiyo kacu tuvange. Aha ngaha kubera ko mu birayi natogosheje nashyizemo umunyu, ariko ntabwo waba uhagije, nongeramo undi munyu mukeya.
bukeya rwose kugira ngo umunyu utatu bana mwinshi uyu nguyu urahagije kuko mu birayi nayo nawutogoshejemo turavanga igipondo gisa neza rwose ndabona ubundi iki gipondo kirimo amabara yose umuhondo uri kuwubona icyatsi urakibona oranje urayibona kiburamo ni iki umutuku w'igitunguru urawubona umweru tujye turya neza turya amafunguro twiteguriye tuzi ngo yujuje ubuziranenge tuzi ngo harimo izi ntungamubiri nta bintu byo kujya guhendwa kandi usanga uri guhendwa wiyangiriza ubuzima nkomeje gusimira cyane abantu wese mushyira muri pratique ibyo tuba twamaze kwiga barimo mama Cecile wa Maria harimo mama Louisa harimo Imakire Ingabire ndabashimira cyane rwose banyereka ko turi kumwe bakanama feedback nshimire cyane Gihozo Noela nawe njya mbibona n'abasore n'abagabo mwese mujye mukora rwose munyereke uko mwakoze resete zanyu barahari yego rwose barabikora ariko bo ntabwo baraba benshi cyane ariko nawe ndabashaka gikoni ntimukagiharire abantu nkatwe twenyine tugiye kongeramo amazi kuko ari ikidiya tugiye gukora ntabwo pate igomba kuba ikomeye ni pate igomba kuba yoroshye cyangwa se isukuma naza kubibona uburyo turi buze kuyiteka nta gucika intege witonze rwose buhoro buhoro Mufaransa niyo wavuze ngo dusubange reke ipate inoge cyangwa se rwa ruvange rwose amajya kwire hose karuti hose igitunguru gutyo gutyo uburyo ntaharya ahandi pate yacu turayiponda rwose ku buryo inoga nawe ukabibona iyo ubibona ubona amabara yose urabona ko pate yose ahantu hose amabara yose yakwiriyemo ubu yanuze tugiye kujya mu gikoni guteka ibidiya byacu by'ibirayi ngo hari n'ababita ibisuguti yego nyibutsa ibisuguti amaze gushya tugiye guteka za bagiye zacu ntabwo ruzoreho tuzikaraga ahubwo dukoresha ikiyiko agenda ishyiramo paka cya gipondo twakoze kirangiye nuko mubona ndi kubigenza irinda ko za bagiya zacu zigerekerana kuko hari igihe imwe yafata ku yindi yego izi zirahagije izo kugenda uhindura amaze rero kuzishyiramo ugenda uhindura noneho gahunda yo kwirya umunwa irabirenze urabibona ukuntu kigira mu mavuta kikabyimba kikamera neza kumenya bikwiye muraza kubibona rero buze guhindura ibara nakongera mu mubona ukuntu rwose ishamaje imiti ya peti bagiya yacu nubwo itarasa neza kandi ni bagiya yuzuyemo intungamubiri nabonye ko twashyizemo imboga zitandukanye zirimo karoti amasereri puwavuro harimo amagi kuko hari ikindi kintu uzongera gufata mu gitondo kitari iyi bagiya harimo ikirayi abona ko rero iyo byahiye guhindura ibara
Nguhitiyemo ibidiya by'ibirayi, nguhitiyemo bajya z'ibirayi kuko ni bajya nziza zoroshye kuzitegura, zidasaba ibintu byinshi kandi zuzuye intungamubiri nk'uko muri kubibona, ziroroshye cyane. Nitwa Isabelle Dusengimana, nibuka kwakanze kuri subscribe niba utarabikora reka nkwibutse. Kandaho rwose ubundi birampa courage mbazanira udushya twinshi, dusubire mu kanya mu kindi kiganiro. Bye bye! Ariko nyine ukomeza gufata. Yaryoshye. Nabanza nkamare.